Iya, ese ubundi bamazi iki we? Reka tukigwane. पर पहुंचना है कि नहीं पहुंचना? Ahubwo ntabwo ushaka ko tugera mu rugo kugera. और शाबाद से चंडीगढ़ 1 घंटा। Urabizi ko bibuze ku iya. Okay, episode ni 10 kuri mitisha. Hano twari turi. अब निपटाना है ना? हाँ। तो एक Urashaka ko ibibazo dufitanye bikemuka? काम निकालते हैं। None se ntabwo mwaba mundetse tukazabihara undi munsi koko? Ya episode 20 ugira ngo ntituyitangiye? Ye, ntaha tuyitangire sasa. यो कि Hari ikibazo hano cya necklace. हीरे का सेट लगे। Ay, ko mbona iyo ngiyo ari diyama ya nyayo, wayikuye hehe? Kuki mutunguwe? थोड़ी है। Iyi ntabwo ari diyama ya nyayo. Ya episode 40. तुम यहाँ क्या कर रही हो, मैंने पूछा। Nakubajije, uramara icyanga, sohoka ugende se nyine. Batangira guseka. मैंने Rebe. निकलो यहाँ से। Nakutegetse ngo episode 45, sibyo? Ntituyitangiye ndetse uri kumva aracyari bingo. Hano twari dusoreje. कर रही हो। Okay, episode 46 turayitangiye. Ya, okay, episode ni 48, si nk'ibyo ratangiye we? Hano niho twari turi ndetse uri kumva aracyari bingo. मेरी एहसान। अरे रे रे। Ni ukuri nkurimo umwenda, oya. क्यों की बात हुई? Ibi ntabwo ari byo pe. अब मेरे बाबा बनेंगे। Ahubwo ku rundi ruhande wari uri kuvuga yuko n'umukobwa wawe. उनने पराया भी कर None kano kanya Tena. uri kunterana nk'aho ndi umuntu wo hanze. किया वो। Ibyo nakoze nabikoreye umuryango. एक ही खुशी होते ज्यादा बढ़ के कुछ नहीं मेरे। Buriya nta.